abazi ko ari ikinyoma bari mu buhungiro badafite n'ijambo badafite na radiyo badafite na televiziyo iki
wakoreye muri minisiteri batubungabunga badushakira uko dutera imbere ariko ngiye kubabwira ikintu njyana kigali kinatumenyera nta muntu muri isaha wigeze avukira mu muryango ukeneye umuntu avukira iyo siteri ni imikoze nzi neza ko ntabushakashatsi dore unagasobanura icyenda karindwi u rwanda rw'amakumyabiri n'ubuhumbi hateye inzara mu gihugu abantu b'inyamasheke duhabwa ibyo kurya n'inkotanyi abandi barahunze bakora lisite y'uburyo bazahabagira ibyo kurya mama wamushyira kuri lisite adahari burya bakwanditse udahari bakaba bagiye kwandika amagenda bakakwandika uw'u rwanda umukene ubu ngubu ntabwo bakwandika ibintu byose bazanye ibyo kurya bakagishanya mu nama udahari mu madahari abashyitsi bandi ngeze mu gatatu zimwe n'abantu b'abakobwa bakora lisite bati abantu ubona bakennye cyane bamujyanye abana bo kwa muhinzi bakabona na nyuma kwa kazi bakurangaho njyewe njya gutaka muri segonderi nagiye nakoresha na kimwe n'umuntu mugeze na kabiri noneho ngeze ku ishuri uyu nguyu akanda ahantu ashimisha kandi ngo urabona nkajya kuri ubu namaze umwaka wose bagenda bamererekanya bamererekanya sinari mfite ubushobozi bwo kubona batwibwe mu muryango wawe imyaka cumi n'irindwi by'amashuri birarangira igihe kigali njya gushakira ubuzima aho nta muntu wo mu muryango w'ubibyeyi usibye politiki nzayira noneho ngize imyaka nka makumyabiri ngira ngo ni irindwi n'irindwi ndarongora ngo ni umukobwa umeze akazi uyu ni umusinga imbere y'amategeko turavanga uvanga ubusa uvanga ibipande uvanga ubusa bwe uvanga ubusa bwanjye imbere y'amategeko uvanga uravanga burya abatanga abakiriya bakora n'abari benshi nta kintu nari ntunze nta kintu umwana ushinga ashobora kuba bafite ibintu ariko haje urahuza maze uko mwaka ari wowe ngo iwacu basenya mu mpamvu cyangwa bafite amasengesho y'iminsi itatu n'abavandimwe icyo basengera kirasigaye basengera kwari icyiciro cy'abatindiye kujya bari bafite amasengesho abana umwana ugufashiriza umwana azagukure mu cyiciro cy'abatindiye kujya niba tuba abatindiye gusa masenge n'abari hano benshi hano ngira ngo uyu mwana kugeza igihe kirekire umwana wacu kuko amaze gusengere ni wowe wabasha kukagera kwiga nko mu wa gatatu rero n'abagenzi mu wa gatatu bahagarika basengera amasengesho y'umubabaro ariko asa n'umwana mu mwana wahindura amateka y'umuryango tukava mu matini nyakujya niba tukaba batini nzamukana umubare uriya ugira mu buzima bwanjye ndaza kugira umugore wanjye ndabona yashaka ahantu kuko nabonye ari icyifuzo bafite kirakomeye barashaka kugera ku batini rero tuzamure inzego bakiri rusange hashize iminsi mike nganira n'abantu bo mu muryango barambwira bati rero urubyiruko tuba turi benshi mujye kwiyamamaza umukuru w'u rwanda yavuze ko ashaka urubyiruko rwa efuperi rutangira kujya muri politiki mujya aho mwagiye muvuka mwiyamamaze tuzabashyigikira ndaza ndeba gisozi yose ndeba umujyi ye nimugoroba ndabona nzajya kwiyamamariza ye njya mu kimicanga aho ajya cyangwa ubaye amafuperi benshi ubona ko nayo ibintu ijyana nayo batarase njya mu kimicanga ndabona abantu bo mu kimicanga barebe murabona nta mbera tugira nta konseye nta bufumesitere ni mu ntoki ujya kubona depite n'umutahora nta muntu ujya kubona depite barangwa njya kuri sitade ngiye kuri sitade basanga abantu bitwa abatowe mu tugari bagiye kwitoramo abahagarariye basanga basanga umuntu witwa kwiyamamaje bwa mbere witwa mutimurazeru mutimurazeru baraza bavuga efuperi woye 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 tugiye ni komoseri